ibirunga bisumba indi misozi niko Energy Radio ari rudasumbwa mu gusakaza amakuru abayumva bati Energy ni radio y'icyitegererezo. Kurikira amakuru kuri Energy Radio buri munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu saa moya za mu gitondo na saa kumi n'ebyiri z'umugoroba. Reka mbifurize kugira igitondo cyiza mu mwese muteze amatwi gahunda n'ibiganiro bya Energy Radio. Tugeze mu mwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda agiye kwibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Maraya makuru turaza kubabwira ko Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yagiranye ibiganiro n'umuyobozi mukuru wa OCP Africa Dr. Anwar Jamari bagaruka ku bikorwa by'ishoramari iki kigo cyakoze mu guteza imbere ubuhinzi. Naho kuri uyu wa gatatu tariki ya 22 Ukuboza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo habaye amatora y'umukuru w'igihugu yagombaga gutangira saa moya z'igitondo ku isaha y'i Kigali, ariko kuri site nyinshi byageze saa tanu igikorwa kitaratangira. Turaza kwerekeza mu Misiri aho umuyobozi mukuru wa Hamas Ismail Haniyeh yagiriye uruzinduko i Cairo akaba yajyanwe no kuganira n'abategetsi ba Misiri ku ntambara yo muri Gaza. Bishoboka ko haza kuba harimo no kuganira ku kandi gahenge tukuru ku buryo burambuye. Gukurikira tukaba turi mu mwanya w'amakuru, mukaba mushobora kudukurikira ku mirongo yacu ya FM hari 88.8 n'ibice 8, hari 90 n'ibice 3 ndetse n'17 n'ibice 3. Ushobora kandi kudukurikira kuri y3@energy.rw ndetse no kuri TuneIn wandika Energy 83 FM, ubundi ukagenda udukurikira. Nitwa Pierre Bihibindi nkaba mbahaye ikaze muri aya makuru. Tugiye guhera kuri iyi nkuru ivuga ko Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yagiranye ibiganiro n'umuyobozi mukuru wa OCP Africa Dr. Anwar Jamari bagaruka ku bikorwa by'ishoramari iki kigo cyakoze mu guteza imbere ubuhinzi birimo kugeza ku baturarwanda inyongera musaruro iberanye n'ubutaka bwabo, gukura mu Rwanda bimwe mu byibanze bikoreshwa mu gukora ifumbire mvaruganda ndetse n'ishoramari mu buhinzi. Dr. Anwar Jamari yageze mu Rwanda yitabiriye igikorwa cyo gufungura uruganda rw'ifumbire mvaruganda Rwanda Fertilizer Company Limited n'umushinga mugari uhuriweho n'ikigega Agaciro Development Fund n'umushoramari wo mu Rwanda APTC n'ikigo OCP Africa. Uru ruganda rwubatswe mu cyanya cyahariwe inganda mu Bugesera byari biteganijwe ko ruzuzura rutwaye miliyoni 38 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, rukazajya rutunganya ifumbire ingana na toni 100,000. Nyuma yo gufungura ibikorwa byarwo ku mugaragaro mu karere ka Bugesera kuri ya 22 Ukuboza, umuyobozi mukuru wa OCP Africa Dr. Anwar Jamal yagiranye ibiganiro mu muhezo na Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente. Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi Dr. Musafir Defonse yatangaje ko ibiganiro abayobozi bombi bagiranye bikubiyemo kwishimira ko uruganda rw'ifumbire rwuzuye rukaba rwatangiye gutanga ifumbire ku Banyarwanda, ndetse OCP Africa inagaragaza ubushake bwo gushora imari mu buhinzi buteye imbere mu Rwanda. Muyandi makuru reka twerekeze mu karere ka Rulindo mu murenge wa Buyoga, aho aborozi bo muri uyu murenge bavuga ko bamaze imyaka itatu umusaruro w'amata yabo batarishyurwa amafaranga bagemuriye rwiyemezabirimo ku ikaragiro rya Buyoga, ibintu bavuga ko byabateye ubukene. Mugenzi wacu Valensi Hagumimana yagezeyo adutegurira inkuru ku buryo burambuye. Aborozi turasaba ko
oyerike yagomba kwishyura amahoro akaduha amafaranga yacu twego tukama twakama tukagimura amazi aborozi bo mu murenge wa Buyoga ni mu karere ka Rulindo baravuga ko bamaze igihe bagemura umusaruro w'amata ku ikusanyirizo rya Buyoga ariko ngo imyaka ibaye itatu batarishyurwa amafaranga yabo twego tukama twakama tukagimura amazi twamara kugemura amata batubwira ngo ukwezi kugashira ko niko kwanza ntigeze hagati amafaranga tuyabura burundu turicwa n'inzara n'abana bakicwa n'inzara ikibazo twagize ni ikibazo cy'amafaranga y'amata nyiramata avuga ko bamwambuye amafaranga uwitwa mahoro avuga ko bamwambuye amafaranga natwe rero akavuga ko azatwishyura ari uko ayo mafaranga yabuye twebwe nk'aborozi twe tugemura amata niduhembe abona bo barahibye nyine bigwa birukanka bakaza gucyaho bagakoze baheruka amafaranga rwaheruka amafaranga baraza ati ntabwo bari bamenze bakaza ati zibari bamenze basubireho basubira ntibahirira inka zabo zikabwirirwa reba nk'ubu ngubu tuje ngo tuje kurindagira mu mafaranga ntayo tubonye aba borozi bavuga ko bitewe no kutishyurwa amafaranga yabo ngo byagize ingaruka zo kuba barabuze amafaranga yo kwishyurira abana babo amafaranga y'ishuri bagasaba inzego bireba ko zabafasha kwishyuza rwiyemezamirimo bahaye amata bagahabwa amafaranga yabo aba borozi turasaba ko oyerike yagomba kwishyura amahoro akaduha amafaranga yacu dusaba yuko twahemberwa ukagemura ukavuga ati mu minsi 15 basambira amafaranga ubwo twageragezaga kuvugana na rwiyemezamirimo ukorera mu ikaragiro rya Buyoga inshuro zose twamuhamagaye ntiyitabye telefoni ngendanwa Bwana Rugeri Nyange Theoneste umuyobozi wungirije ushinzwe ubukungu mu karere ka Rulindo avuga ko iki kibazo kigiye gukurikiranwa ntabwo twabimenye na ubwumva ntabwo yigeze kugeza ikibazo ariko twaza nacyo kugikurikirana kugira ngo shakirwe igisubizo kuko ntabwo bikwiriye ko umuturage yakwamburwa ibintu byo ngo bigende bihere kandi turiho nk'abayobozi tugira n'ubundi dufasha abaturage kubungabunga imitungo yabo rwose dufatanyije n'ubuyobozi bw'umurenge kugira ngo gishakirwe Ni kenshi aborozi bagiye bagaragaza ibibazo byo kutishyurwa neza na ba rwiyemezamirimo bagemuraho amata ahanini ibibazo biba bishingiye ku kuba hari abagemura amata ntibishyurwe abandi bagasabwa gusubirana amata baba bajyanye ku makusanyirizo bitewe no kuba hari amwe mu makusanyirizo atagira ibyuma bihagije byo gukonjesha ndetse no kuyatunganya uko bikwiye Valence Agumimana Energy Radio mu karere ka Rulindo 88 n'ibicumunani Energy FM Arakoze cyane Valence Hagumimana reka tumushimire reka tuve mu karere ka Rulindo twerekeze mu karere ka Gakenya abahinzi b'ikawa n'inanasi bavuga ko bari mu gihombo cy'umusaruro w'inanasi wabuze agaciro ku isoko bityo bakifuza ko bafashwa gushakirwa isoko ni mu kiganiro bagiranye na mugenzi wacu Nyindi Patrick Abahinzi bo mu karere ka Gakenya bahinga imbuto cyane cyane inanasi baravuga ko kuri ubu umusaruro w'inanasi wabo uri kubapfira ubusa aho bagaragaza ko mbere ngo bari bafite uruganda rubagurura umusaruro w'inanasi kandi ku giciro cyiza ariko ngo aho uru ruganda ruhagarikiye gukora umusaruro wabo w'inanasi wabuze agaciro bituma abamamyi babyuririraho bakabahenda ngo igiciro cyacu gihora gihindagurika baraza bakaduhogenera amafaranga bashaka abamamyi noneho twebwe tukona turi guhomba dukurikije n'ibisho tuba twashize mu murima inanasi ubungubu rwose baraza bakaduha n'amafaranga 200 ugasanga nagirengeje 25 gucyo 300 ndetse niza hanije imanuka ikajya no kwijana igitano gutyo ugasanga mbese ugasanga aho ngaho no hano duhombera ubwo rwanda twazigemuriraga ntabwo rugikora ubwo rero aho ngaho twese tugira igihombo kuko twaranyiraga inanasi bakayipimura ku kiro kandi ku kiro twabonaga aribwo twunguka none ubwo tusigaye tuzibara kuri detaye inanasi ubwo bakaye tugena amafaranga bashaka ugasanga inanasi wenda yapima nk'ibiro 2-3 ugasanga wenda iri gufata amafaranga 300 kwa ngo udatumye kudupfira ubusa umusaruro wacu turifuza ko
byibuze batubonera isoko na karere cyangwa se leta yatubonera isoko kugira ngo tumenye umusaruro wacu turawushira noneho kugira ngo tutaza dukora mu gihombo. Ibi kandi byemezwa n'umuyobozi wa koperative Kuvafaga ifite uruganda rwongerera agaciro ibikomoka ku buhinzi bw'imbuto, nawe wemeza ko ngo nyuma y'uko uru ruganda rwabaye ruhagaze bishobora kuba ari byo biri gutera kwiyongera k'umusaruro w'inanasi ku isoko bityo zikabura abaguzi. Akoze nitwa Nyirateka Kabije Madita. Ndi umuyobozi wa koperative. Ubwo rero birumvikana ko ku isoko nimba ubundi bikigenda neza twakoraga toni zirindwi n'igice mu cyumweru, nkeka ko rero igipande twaguraga niba tutakikigura birumvikana ku isoko ry'inanasi ritameze neza. Ubundi byageraga mu masaa atanu nk'inanasi ikiri mu isoko abantu bari gupakira, ariko baragera mu saa cyenda ugasanga haracyarimo ibirundo by'inanasi. Bivuge rero kuba byabuze aho bikora. Twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Gakenke ntibabasha kutwitaba kuri telefone. Icyakora umuyobozi w'akarere yatwohereje ubutumwa bugufi atumenyesha ko ari mu itorero ry'abayobozi bashya. Ubwo ubuyobozi bw'akarere buzagira icyo butangaza kuri ibi bivugwa ku buhinzi bw'inanasi tukazabibagezaho mu makuru yacu ataha. Mbere y'uko uruganda Kuvafag ruba ruhagaze gutunganya umutobe w'imbuto ngo rwari rufite ubushobozi bwo kugura umusaruro w'inanasi usaga toni zirindwi mu cyumweru, icyatumaga abahinzi bakomeza kubona aho berekeza umusaruro wabo. Nkindi Patrick, Energy Radio mu karere ka Gakenke. Energy FM. Arakoze cyane Nkindi Patrick. Uko ikoranabuhanga rikomeza kurushaho kwitabirwa ni nako abiga amayeri yo kuriboneramo indonke mu buryo bunyuranyije n'amategeko nabo bagenda biyongera bakoresha amayeri atandukanye bagamije kukurya utwawe. Ni mu cyegeranyo twategurana na mugenzi wacu Abdul Kudus Nizeyimana. Uko ikoranabuhanga rikomeza kurushaho kwitabirwa n'akabiga amayeri yo kuriboneramo indonke mu buryo bunyuranyije n'amategeko nabo bagenda biyongera, ubu bujura burakorerwaho benshi twerekeza ni mu isi y'ikoranabuhanga. Byatangiye ngewe mbona telefoni isonye mu kuyitaba, numva abantu bambwiye ngo natsindiye amafaranga. Ntabwo ni nayo yatsindiye, ahubwo yari imitwe barangiriye kubera ko barambwiye ko natsindiye amafaranga angana na miliyoni ebyiri, ko bagomba kuma n'ink'ebyiri bitewe n'ukuntu nakoresheje simukadi neza sinjye mu buryo bw'uburiganya, ngo bagiye kuma n'imashini ebyiri zidoda ndetse bamena amabati mirongo ine. Nayo nishimye pe. Noneho nyuma yaho naje gukupa telefone bongera kumpamagara, bongeye kumpamagara nabazani none se ko ntasobanukirye bihembo nabibonane. Bavuga ati ni mbanze nshyira amafaranga kuri nimero bagiye kumpa. Navuga nti ayo mafaranga mugiye kumpemba ni mubanze mukurema ayo ngiye kubaha muri kunsaba mu masigaye ibansabye ibihumbi mirongo itanu. Ndavuga nti muri miliyoni bagiye kumpa ibihumbi mirongo itanu ibyo byabananira, ndavuga nti nibabanze bayakureho. Noneho nkibabwira gutyo bahita bakupa telefone, ntibongera kumpamagara ndategereza, ntibongera kumpamagara birangira gutyo. Nanjye ubwanjye barampamagaye bambaza amazina ndayababwira, bambaza aho ntuye, bambwira ko natsindiye inka, inka y'inzungu y'ibihumbi magana atatu. Bambwira ko rero ngomba gushyira amafaranga kuri telefone ibihumbi bitanu mu byo gupakiza nk'inyiri Kigali nkari bujemo Gakenke ku karere bakayama nkayizamukana. Icyo nakoze rero bakimara kuba wicyo nabwiye nti ntabwo najya umukozi wa MTN, reka mfate urugendo ngende. Ntabwo najya kuko nari nsanzwe mbamenyereye bampa gushyira nyinshi, nagera hirya bakampamagara nkabwira ko ntari nagerayo. Nkomeza imirimo yanjye y'ubuhinzi cyaje kurangira abantu se birambabaza cyane. Nawe ibi byakubaho niyo mpamvu ukwiye kumenya uko ukoresha imbuga nkoranyambaga wirinda abashaka kukwiba. Uyu ni umwe mu bajura wiyitiriye imwe muri kampani y'itumanaho mu Rwanda ashaka kwiba uwo yarahamagaye. Ikibazo kiri kuri konti yanyu, abo mu agenda zahamagaye atubwira ko akwibeje amafaranga angana n'ibihumbi ijana na bitanu. Ayo mafaranga twari tuyahagaritse by'agateganyo na kontrati buroso majenti mwavuganye, uwo majenti mwavuganye ayo mafaranga yo barabayakiriye ko ari ijana na bitanu niba arabasanzwe bikoresha. Yego bitaraba nta bwizigame bwawe bwari buriho tutaba tukubangamiye dambere za konti yawe. Ni ukuvuga ngo igihe cyose biteza ikibazo iyo ufite amafaranga arenze ibihumbi cumi n'amafaranga magana atanu, uwo yawe arangaye bitaraba wowe uba ari hejuru y'ibihumbi mirongo itanu ageze ku bihumbi mirongo irindwi tugufungure konti yawe wabasha kuyamusubiza bitagoranye. Yego ni ukuvuga ngo urabonetse turebe neza ko amafaranga utubwira ari kuri konti yawe ariho nayo y'umu ajenti ko yari ayakugezeho. Urihangana ugumye ku murongo mu gihe kingana n'umunota umwe tubanze tukurebere kuri konti yawe hari ikibazo.
iyo udasobanukiwe neza ushobora no gushiturwa n'amafaranga bakohereje ukumva ko ari menshi ugasanga na make wari ufite urayatakaje. Igitangaje kuri mujura nuko yisanze yahamagaye umukozi wa RIB azi ko ari umuturage. Amafaranga ari kuri konti yawe nange niba usanzwe uyikoresha yari yuzuye nta biceri bindi byarengagaho, yari 75 yuzuye. Tugiye kugufungurira konti yawe uri ku murongo, barakwandikira ngo ufungure konti yawe neza bakoreke balance y'amafaranga ufiteho yose, asigaye tubwira nimba yafunguwe, asigaye ubone ko yanywereje. Usigaye ukoresha telefoni yawe. Ibyo ndigusobanura uri kubyumva rimwe kuri cyane cyazo cy'umutene bigenze gute noneho kandi yabaraga tuzaba tugana ku ishami rikwiye ngiye witwa Jizo Rimbro kutubwira ibyo ndetse ibyo ndigusobanuriye uri kubyumva cyane ntabwo uri kubyumva. Imwe mu nama zitangwa kuri iyi ngingo nuko abantu bakwiye gushishoza mu gihe hari ababahamagaye bababwira ko hari amafaranga yubiye kuri telefone yabo. Hari n'igihe umuntu akoherereza cya message nkaho hari amafaranga ubonye kuri mobile money, yarangiza akakubwira ati nari ngiye kohereza amafaranga umuntu ndibeshye nyohereza kuri nimero yawe, wayatsubije. Wagakwiye gushishoza ku muntu ukubwiye gutyo ukabanza ukareba yaba ari Airtel money yaba ari mobile money. Iyo ubonye amafaranga hagaragara amafaranga gwaturutse he, niba ari mobile money hari ijambo mobile money ribanza cyangwa ya termone, wagakwiye kureba iyo message. Ariko iyo ushishoje usanga yaje aturutse kuri nimero ya telefone itoherejwe na ya nimero yanditseho mobile money cyangwa ya termone. Rero nanone umuntu ukubwira gutyo uzaza ubanza usome iyo message uyirebe neza urebe niba atari umweskro yakohereje cya message wibwe iyandikiye kitoherejwe na systeme za MTN cyangwa za Airtel. Rero icyo nashishikariza abanyarwanda ni ugushishoza mu gihe bari gukoresha ikoranabuhanga kugira ngo hato ikoranabuhanga ryagakwiye kubafasha ritaza nkaho ari icyago. Imibare y'abanyu muri Rwanda PNL igaragaza ko mwaka 2020 hibwe miliyoni 280 z'amafaranga y'u Rwanda ntizabasha kugaruzwa. Ni mu gihe kandi mwaka 2019 imibare yagaragazaga ko miliyoni 241 z'amafaranga y'u Rwanda ariyo yibwe muri uwo mwaka binyuze muri izo nzira ndetse ntiyabasha kugaruzwa. Uretse uburyo bashobora kwiba umuntu bidasabye telefoni ikoresha interineti, hari n'ubundi buryo bashobora kwiba mu gihe ukoresha imbuga nkoranyambaga. Ubutaha tuzaganira ku bujura bukorerwa kuri interineti. Nge nitwa Abdul Kudus Nizeyimana, aya ni amakuru kuri NH Radio. Arakoze cyane Abdul Kudus Nizeyimana. Ni amakuru ya NH Radio mukomeje gutega amatwi, mukaba mushobora kuyagira mu ruhare mutwandikira kuri page yacu ya Facebook, kuri Instagram ndetse no kuri Twitter. Ku musozo wayo turaza kunyura mu bitekerezo byanyu. Reka twitse gato ubundi tuze twerekeza mu makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda. Hanze y'u Rwanda nuko kuri uyu wa 20 Ukuboza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo habaye amatora y'umukuru w'igihugu yagombaga gutangira saa moya z'igitondo ku isaha y'i Kigali, ariko kuri site nyinshi byageze saa 5 igikorwa kitaratangira. Abatora benshi bageze kuri site mu bice bitandukanye z'igihugu hereye i Kinshasa basanga ibyumba by'itora bifunze, ibindi bitaragezwamo ibikoresho, aho ibikoresho byanze gukora ahandi intonde z'abagomba gutora zitaramanikwa. Amatora yagombaga kurangira saa 12 z'umugoroba, ariko komisiyo yigenga ishinzwe amatora Sena hagana saa 11 yahamije ko koko ko habayeho ibibazo bitandukanye byatumye habaho ubukererwe. Sena binyujije ku mukozi wayo ushinzwe gutanga amatangazo Patricia Anseya yamenyesheje abagana site zabayeho ubukererwe ko yabahaye amahirwe yo kwihitiramo kuye kubayobora kugeza saa 6 z'ijoro ku isaha y'i Kigali. Inama y'abepiskopi gatulika bo muri Kongo Kinshasa Senko yohereje kuri site zitandukanye mu gihugu indorerezi 25,000 kugira ngo zikurikirane imigendekere y'ayo matora. Ahagana saa 8 Senko yasohoye raporo ivuga ko isaha yo gutangira kw'amatora yageze ibiro
yageze ibiro 31.37% bitarafungurwa kandi ko ibiro 45 n'igice kimwe ku ijana byagize ikibazo cyo kudakora neza kubikoresho by'ikoranabuhanga byagombaga kwifashishwa. Senko yatangaje kandi ko muri ayo masaha indorerezi zayo zitemerewe gukorera akazi kazo ku biro 9.18% ibigera kuri kuri 7.84% bigaragara mo ibikorwa by'urugomo birimo 5.88% byangijwe mu gihe abanyekongo benshi bari bagitegereje gufungurirwa ibiro by'itora kugira ngo batangire igikorwa kuri site ya ESP Institut Superieur Pédagogique mu mugi wa Bunia uri mu ntara ya Ituri ho byari bimeze ukundi kuko abaturage bishoye mu biro byarimo ibikoresho by'itora barabyangiza kugeza ubwo abapolisi batabaye barasa mu kirere. Nubwo polisi yarashe byagaragaye ko nta kinini yaramiraga kuko udusanduku twitora twamenaguriwe hanze impapuro z'itora nazo zirashwanyagurwa. Umunyeshuri wo muri ESP wavuganye n'ikinyamakuru Set Sirisete yatangaje ko aba bantu bamenaguye amadirishya y'ibiro by'itora bangiza udusanduku 14 basenya ibitanda abatoresha bararaho ndetse na moto zabo zigera kuri 3. Kuri site ya Ifuko Kundo iherereye muri teritwari ya Boro mba mu ntara ya Equateur naho itora ntiryagenze neza kuko abantu bivuga ko ari abanyepolitiki n'abakozi ba seni bahakuye imashini ebyiri z'itora aho byakekwaga ko bashakaga kwiba amajwi. Umuturage wabonye ibyahabereye yatangaje ko abaturage batangiriye abari bibye izi mashini barazibambura barazangiza hanyuma barazitwika. Mu mugi wa Butembo uri mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru bari basekewe n'amahirwe yo gutora bitandukanye nuko byabagendekiye muri 2018 kuko bo bari barahejwe bitewe n'icyorezo cya Ebola cyari cyarabibasiye. Gusa kuri site ya Musimbiherereye muri uyu mugi ntabwo amatora yagenze neza kuko urubyiruko rwari rwarakaye rwigaragambije nyuma yo gutegereza kugeza saa 8 igikorwa kitaratangira. Rwagabye igitero ku batoresha ba seni rwinjira mu biro rutwika imashini z'itora zirenga 10. Uwari kuri site yatangarije ikinyamakuru Actualite ko bababwiye ko amatora atangira saa 12 kugeza saa 8 ntibyari byakabaye kandi hari abantu baharaye. Yavuze ko niba urubyiruko rwahatwitse byatewe n'uko rwategereje igihe kinini ni rudatora. Kuri site ya Masikita ya mbere umuji wa Kenge mu ntara ya Kwango naho ntibyagenze neza kuko abaturage benshi bari babukereye biteguye gutora bibuze ku rutonde rw'abatora rwagombaga kuba rumanitse ku rukuta. Umukandida Martin Fayulu na Moise Katumbi biyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu barakeka ko hari site zishobora kuba zitabereyemo amatora bakaba basabye ko amajwi natangazwa azashyirwa kuri buri site kandi ko nibitaba amatora n'ibitabi by'amatora agomba guteshwa agaciro. Energy FM. Muyandi makuru nuko banki nyafurika y'iterambere AFDB yafashe umwanzuro wo gukura abakozi bayo bo ku rwego mpuzamahanga muri leta kubagaho nyuma yaho bakorewe ihohoterwa ikabura ibisobanuro. Imyanzuro ije ikurikira ibibazo muri diplomasi byatewe n'inzego z'umutekano za Ethiopia kuri bamwe mu bakozi ba AFDB bo ku rwego mpuzamahanga. Kuwa 31 Ukwakira abo bakozi babiri bakoreraga Addis Abeba bafashwe binyuranyije n'amategeko bakorerwa ihohoterwa ryo ku mubiri bamara amasaha bari muri kasho ntacyo baregwa ndetse nta n'ibisobanuro bahawe. Ibyo byafashwe nko kutubahiriza ubudahangarwa bwabo bushingiye kuri diplomasi. Uburenganzira nuko bagomba gufatwa nk'uko amasezerano banki bakoreraga yasinyanye n'igihugu cyabakiriye cya Ethiopia yabiteganyaga. Perezida wa AFDB Dr. Akinwumi Adesina yahise akurikirana iby'abakozi ahamagara bo mu nzego nkuru z'igihugu bituma bahita barekurwa. Nyuma y'irekurwa ryabo ibiganiro byarakomeje ariko ngo ikibazo nticyakemuka mu buryo bushimishije banki ndetse ikomeza kugira impungenge z'umutekano w'abakozi bose. Ku bw'izo mpamvu abakozi bo ku rwego mpuzamahanga bagiye gukorera ahandi hatari muri Ethiopia kugeza igihe leta izagaragaza ibyavuye mu iperereza ku ihohoterwa aho abo bakozi bakorewe.
naho guverinoma y'Ubufaransa yatangaje ko ministri w'ubuzima Aurelien Rousseau yeguye ku mwanya we nyuma yo kutishimira umushinga w'itegeko rishya rigenga bimukira. Ministri Aurelien Rousseau ntiyitabiriye inama y'abaministri kuri wa gatatu, ndetse uyu mugabo ngo warahita asimburwa by'agateganyo na Agnès Firmin Lobodo. Umuvugizi wa guverinoma y'Ubufaransa yatangaje ko nta myigaragambyo yabayeho mu baministri. Rousseau wahoze mu ishyaka ry'abakomuniste yararutse kubwira Le Monde ko azegura mu rwego rwo kwamagana itegeko. Yavuze ko atabasha gusobanura iby'itegeko RF ikaba yanditse ku mushinga w'itegeko rishya rigenga bimukira wabaye ikibazo hagati y'ishyaka rikomokamo President Emmanuel Macron n'iry'abakonservateri ritavuga rumwe n'ubutegetsi, ndetse n'irya na National Rally riyobowe na Marine Le Pen umaze kwiyamamariza kuyobora igihugu inshuro eshatu atsindwa. Reka dusoreze kuri inkuru ivuga ko umuyobozi mukuru wa Hamas Ismail Haniyeh yagiriye uruzinduko i Cairo, yajyanwe no kuganira n'abategetsi ba Misiri ku ntambara yo muri Gaza bishobora kuba birimo na kandi gahenge. Muri iyi minsi igitutu ni cyinshi kugira ngo imirwano nanone ihagarare kugira ngo imfashanyo zinjire muri Gaza na Hamas ikomeze kurekura abantu yatwaye bugwate. Mu rwego rwa diplomasi ababikurikiranira hafi bemeza ko Haniyeh usanzwe uba muri Qatar yihagurukira ubwe ku munota wa nyuma iyo afite icyizere ko ibiganiro biri mu nzira nziza zigereza umusozo. Je abatwandikiye kuri page yacu ya Facebook harimo ambassadeur Bill Gates wo kukagihanga witwa Emedie w'Inyamasheke. Dushimire cyane Nziyo Nsenga ari kabazungu ndayisenga Viani akaba ari Nyamasheke. Janaki Eric kuri mboga akaba ari mu Gakenye. Byiringiro Jean Claude akaba nawe adukurikiye ari mu murenge wa Mukura mu karere ka Rutsiro. Hari witwa Sophie Benihirwa akaba ari Musasa mu karere ka Burera. Witwa Mbappe akaba nawe adukurikiye. Itangishaka Samson Jemuve Microgene Bravan Eric Kazung Babalao Rugira Gustave Nio Junior Mbappe Ryamukuru Jean d'Amour Frujance Wikamato nabandi mwese mwagiye mutwandikira. Mwumve ko ibitekerezo byanyu ari iby'ingenzi kuri twe. Turi kugana ku musozo w'amakuru twabateguriye muri iki gitondo, ariko kuri we tutatangira nyereka nkwibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi twibanzeho. Maria makuru twabwiye ko ministri w'intebe Dr. Edouard Ngirente yagiranye ibiganiro n'umuyobozi mukuru wa OCEP Africa Dr. Anwar Jamal bagaruka ku bikorwa by'ishoramari iki kigo cyakoze mu guteza imbere ubuhinzi. Naho kuri uyu wa gatatu tariki 20 Ukuboza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo habaye amatora y'umukuru w'igihugu yagombaga gutangira saa moya z'igitondo ku isaha y'i Kigali, ariko kuri site nyinshi byageze saa tanu igikorwa kitaratangira. Twanababwiye ko umuyobozi mukuru wa Hamas Ismail Haniyeh yagiriye uruzinduko i Cairo mu Misiri, yajyanwe no kuganira n'abategetsi ba Misiri ku ntambara yo muri Gaza bishobora kuba birimo na kandi gahenge. Mu izina ry'itsinda rigari ry'abanyamakuru ba Energy Radio bamfashije kugira ngo aya makuru abagereho kuri gatanu kuri gatanu, reka mbashimire mbararekera kuza gukurikira andi makuru ku isaha y'isasa baraza kuba ari ya makuru agezweho ku buryo bw'incamake. Nitwa Pierre Bibindi mu kanya gato ni kiganiro Energy Sport News. Umunsi mwiza. Uko ibirunga bisumba indi misozi niko Energy Radio ari rudasumbwa mu gusakaza amakuru. Abayumva bati Energy ni radio y'icyitegererezo. Ayo yari amakuru mu Kinyarwanda kuri Energy Radio.